Nongeye kubasuhuza abakunzi ba umwimerere live music mbashimira ko mukomeza kuduha ibitekerezo bitandukanye ibitekerezo muduha muri comment ndabibona kandi mbashishikariza ko mwakomeza kuduha inkunga y'ibitekerezo uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa agiye kutwibwira mukurikire n'umuhanga n'umucuranzi kazi n'umuririmbyi kazi ndizera neza ko muza kuryoherwa urakoze cyane nitwawe neza aline ncuranga gitari nka naririmba Mbere yuko tugira ikintu tuganira ndashaka nyine budushyira akaririmbo kamwe Nimwumve ibyiza by'u Rwanda mama Aline watangiye gucuranga gitari nka ryari Nago hashize igihe kirekire hashize nk'umwaka Umwaka ucuranga ubicurangira unaririmba Yego ubusanzwe uririmba hehe cyangwa se sinzi niba uri umuhanzi tubwire gatoya nyine kuri kariyeri yawe muziki Ya ubusanzwe ndi umuririmbyi ndimba mu bukwe ibitaramo bitandukanye mbese ahantu hari ibirori Yena tumiwe nyine ngomba kubaririmba. Ufite bandu uririmbamo? Yego. Yitwa? Impinga. Impinga ikorera he? Kayonza. Okay. Dushyireho akandi karirimbo mukanya tugaruke. Uri inzozi nkumburi iteka zitazashira Zumugongo nishima Uri kure kure nk'ijuru ndebesha ndi maso makubona Uri nkuru nzabariteka itaragira
mazi mucho nubura maso nore ngurebe tabimbabazi munu bundi mbaba zizigira ababyeyi tabyimbabazi munu bundi mbaba zizigira ababyeyi tabyimbabazi rero yitwa Aline Uwineza numucuranzi numuririmbyi uwamukenera wese mu ma event atandukanye yamutumira kambashimire ko mwabanye natwe bararikira gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu utarakora subscribe ndagushishikariza gukora subscribe kugira ngo ibi byiza bitazagira bigucira.